Imujilai. bitemewe n'amategeko aho yafungiranye aho bitekwa ko yafungiranye abakobwa babiri bari bagiye kumureba iwe mu rugo kugira ngo abafashe kujya bakora ngo ibiganiro ko bajye bakorana ibiganiro byo ku mbuga nkoranyambaga. Sibyo uko igihe cyatangaje mwese mwarabyumvishe. Ni abana b'abakobwa baje ahangaha buri kano nkakabakingirana, urumva banyine bakiyambaza ubutabera bakaza ngo bakabakuramo aho ngaho bakanafunga buri kantu. Uko ni ko igihe cyabyanditse kandi ni nako dosiye ya buri kantu imeze, usibye yuko abo bana b'abakobwa hareze umwe. Nyuma y'uko rero abakobwa bagezeyo uyu Mwitende Abdul Karim ikirego kiri ku mwana w'umukobwa umwe, ubwo nagira ngo kire wenda umucyo kw'ibyo bintu abenshi bumvaga ngo babiri abandi biki, hareze umwe kandi hari babiri. Okay, ibyo byo urega n'uwarenganyijwe ibyo ni ibintu bisanzwe. Uko niko igihe cyatangaje inkuru, sibyo? Ibyo ndaza kubizaho nitonze. Ahubwo rero ndabaza kubarebye space ya Godfather Bonson, gwiri nkure mu password manga mu telefone yawe, kubabonye space ya Godfather, ubwo ngize kuri Godfather wunguka iki mu gusebanya koko? Wunguka iki mu gusebanya? Ariko uba wumva umuntu uri nk'ibuye riremereye ritanyeganyezwa, uba wumva uri